Green here. Afro Jiggy. Yo. Yeah, yeah. Meze tumujeni. Jumba mbigeze. Uherereye none ko twaburanye. Oh yeah. Muri byicaro byayo birimo hano kuri no podcast wazenguruka ku ngugu. Turi muri Ego What? Ego Sound Studio. Ego Sound Studio is going down. Afro Jiggy. Evergreen, yeah. Evergreen, yeah. Evergreen. Yeah. The beats, baby. Man, you know this. Freshman. Uzi bina ambaje bro. Nyine haraga case kabaye Google. Bro, umuniga wa do shooting zetu. Nyine bamwibye kam. None aboro bayibiye twese twari duhari. None badutwara iminsi. Baba fu bajye kubafunga eh urana namaze iminsi ne muri jail ya nuzi ya kimirongo 5 urumva ikami ibonetse ku munsi wa gatandatu nibwo baje baradufungura itari barimo noneho akabebi kagashuti kanje wanza karabipostinze nyine karavuga ngo free ngo jigi nibiki nibiki abantu benshi kwanza barana bipostinze ngo free ngo jigi noneho mvuyeyo mbona umuntu igara mu magambo wenda nka defumani mbona muri media yego nubundi tugarutse kuri cya kiganiro twari twatangireho ndakeka abagiye mudukurikirana mwabonye igice cya mbere cyatangiriye kino kiganiro nubundi ngarukanye n'umuhanzi witwa Afro Jiggy mu gice cya kabiri cyane ko byinshi twakabaye twaraganiriho mu gice cya mbere ntago byarangiye biba ngombwa ko tubategurira n'igice cya kabiri cy'iki kiganiro bijyanye n'ibyo abafana ba Ego Sound Studio bagiye badusaba turavuga tereka umujeni tumuhamagare n'ubundi yongere atuganirize kuri bya bintu ari byo twagarutseho mu gice cya kabiri cy'iki kiganiro Afro Jiggy bisa nkaho ino industry y'umuziki wo mu Rwanda uyimazemo igihe n'imyaka igi ufite ubumenyi ubifiteho nibyo wenda wagiye ubona abanya abahanzi mufite aho muhurira n'abanyamakuru hanini cyane twavuga uruhande rw'umuhanzi 50 wenda tukafata n'urundi 50 rw'abanyamakuru itangazamakuru yo mu Rwanda uribona gute simbizi nago nze kujajinga cyane abantu bari mu kibuga nje nyine ni nkuko nawe ndi umuhanzi ukambaza ngo ese ngo Rayon Sport ngo uramukinyi ngo yaguze ngo umuntu wenda singunze kubijyamo cyane ariko urumva ku ruhande rwanje na n'umunyamakuru uwe tugomba guhura byanze bikunze yego niba nasohoye ikintu ashaka kumpamagara ngo ino tujye promoting cyanjye nkamuhamagara ese wa promoting icyo nagutse na gutse tubivugeho kuko man hani wacu ho sinzi niba abanyamakuru bacu bashaka kudu promoting kuko n'ubu ngubu ni urugero nigeze kugira ikibazo nsorira Google ira ndirimbo yawe eh Google ndi kumwe na Real Mesh na Shan Easy shout out to those guys Shan Easy we icyo kibazo twari tunakiri moto ndamuzi mwaraza nyacyage yeah no rero naho ngaho icyo kibazo nagize nawe twarajyanye eh naho mwari muri kumwe Shan Easy agensetsa eh ngo twasangiye byinshi oya Rumba man, no, that one guy nyine is my friend, bro. Like n'indirimbo ya mbere na recordinze twari turi kumwe muri studio. Yeah. Like nyine twacanye mu bintu byinshi. Rumba dufitanye story nyinshi cyane. No, icyo nari nkubwiye nyine nagize icyo kibazo mara iminsi 5 ndi muri jail. Free all my niggas bariyo, urumva. Yeah. No, icyo kibazo cyambayeho, urumva cyaramenyekanye. Some of my friends abansuye narababwiye this bantu bamenye impamvu nari gukora promo kuko urumva bamfunze maze iminsi 5 nkize hanze Google gusa abantu bari bayakire neza uri kwibaza mu minsi 5 namaze nashyize hanze Google kuva naho ibyo byabimbayo yari ifite views like nyine nyinshi niyo ndirimbo ya boost inzu ukabibona ko abantu bayakiriye cyane uvuze ngo iyo nkomerezaho nkaba ndi out yari kuzamuka birenze aho iri cyangwa se aho yari iri ariko namaze iyo minsi 5 isohotse mitamura n'icyo kibazo ndabyuka nari mvuye muri interview mu mujyi ndataha nyine nca haboro haba ikibazo baribwa yego
abantu twese twa turanga bibangombwa ko tujya no gukoreshwa ama investigation nibiki none umuntu wabaje kungeraho namubwiye ikibazo nagize then na benshi barabiposting barabipostinga free afrojigi free jigi free jigi ibintu nk'ibyo ngibyo none nsoka jail nje kureba ngindirimbo yange mbese bimeze bite bigeze yego nako still ubwo nanasubiye ku rubuga nibwo nakiri nundi na message yimwe muri ya bamwe muri bagenzi banyu like bambwe nyabo twe dufitanye amagahunda ya ma interview nibiki ariko nsangamo message y'umuntu we none ntigeze nanabisaba ibya interview ayanyandikiye nde ndamubwira ho cool ubu ngubu ni sawa twabikora ibintu uri kumpropose njye kwambona namamagaye yo nere ibintu nakugiraga ni kiganiro nashaka kumana ibiki njye numva yaba attracted kubera indirimbo yanjye nasohoye iri hanze tu nawe wumva biragushimishije numva ni ibintu byiza urumva ni recognition ya fresh kuba umuntu yavuga indirimbo nibiki nibiki No, icyo ndikubwira nyine iki kibazo kiri hano wagira ngo niba bashaka kudufasha niba bashaka icy'abanyamakuru bacu nago mbizi nago urasobanukirwa ikintu hagati y'umuhanzi n'umunyamakuru nago kabisa ndabye okay nje wikiri hagati umuhanzi ashaka ku munyamakuru ndakize promotion mukadufasha ibintu byacu abantu bakabisobanukirwa nkiyo wifashe kwambwira ngo nsobanure indirimbo nka makuru ki ni ibintu byatari gukora abantu benshi babatumva ibintu navuze ibintu wavuze yego ibyo nibyo bintu umuntu abagomba hari kubazwa singe kwijya mu kabuzi kanyu nibiki ariko ibyo nibyo bintu byihura umuntu yagombye kuba interested mu gihe ariko kubaza umuntu umuhungu aramamagara ati jigi rero tugakora ikiganiro umwe muri televiziyo nawe ndi buyivuge urumva yego dukora ikiganiro cy'isaha yose bro uwo muntu yarakugendeye ambaza ibibazo urumva nta bushakashatsi yari yakoze kuri channel yanjye ya YouTube urumva nta kintu kimwe kabisa yaramfite yarakuziho urumva nta kintu na kimwe yaramfiteho none sinzi ukuntu nabitekereje agatima karambwira nyine ndabwira babahagaze then uwo mukobwa ari wamamagaye ndamubwira ariko ikiganiro mu gipostinga muza mentioning kuko ndi kubona uyu munyamakuru washobora kuba n'izina ryanjye atarizi nange byibura muri titre muzandikemo izina ryanjye ariko uzitegereza ama interview menshi y'abahanzi bakizamuka ntabwo bajya bandikaho nta mazina yabo ntibayashyiraho yego usanga banditseho ngo bashaka ikintu wavuzemo muri interview uyu musore ngo ibintu ngavuze kandi bro wagiye uri umuhanzi uyu musore ngo ibintu noneho ngavuze ngo noneho ngo ingoroki nabyumva ari yawuro ngo noneho kandi uwo naroki nta n'uwo wavuzemo nta n'uwo wanavuze cyangwa se ugasanga bavuze banditseho ibintu utamenye ubwoko none umutipe urumva njye narirekuye mutangirira ikiganiro mubwira kuri ako gasitori numva biri buze kuva mu nzira ako gasitori kako kujya muri gereza urumva nako yari akazi urumva niko kari kagize gute yarampamagariye ahanini kandi ndindirimbo this one guy man yambajije ibibazo kuri title rero y'ikiganiro nibyo yiyandikiye ibyo ngibyo byo muri JL ngo uyu musore ngatuza ni inkuru ngo nyuma yuko afunguwe uyu musore wuhe bro ego urumva nk'uwo muntu ntabwo nabyita ubunyamwuga byibura iyo umuntu ugiye kumukoresha interview numva ko ugomba kumwiga cyane ukaza mufiteho amakuru ufite ibyo uri bumubazeho rero ikibazo gihari muri media yacu ni icyo ngicyo ntabwo bashaka kudupromoting sinzi ibintu bashaka kuko nabo ubwabo ibyo bintu baba bari bwandikeho ntabwo numva ko ari byo bihereza pride channel yabo simbizi urumva cyangwa se televiziyo yabo ariko umuntu igihe cyose abazaba adashaka kugupromoting uzasanga yakubajije ibintu biri bizarre tu biri kure y'ibyo ukora biri kure y'ibintu ugomba kubwira abantu biri kure y'umuziki wawe bibaze ko twarinze turangiza atanambajije ngo indirimbo wasohoye njyewe kwa kundi uba uri gusezera nibwo nayivuzeho nyine nari yaranje nyivugaho urumva ariko nahise mbona ko ntago nzongera kuzajya mpfa gutanga ama interviews cyane cyane man icyo bita none zino interview podcast uramuntu arazaga spitting ibitekerezo byiwe tukaniga tukanigishanya urumva ariko bano batipe bo ukwicaza hariya ngakaguha ka micro ngo akazajya kubaza bro ni lame kabisa ni lame urumva byanciye intege cyane kongera kugira communication n'abariya abantu ahubwo ndavuga ni
bizarangira ubwo umuntu yifungurira urwe iziwe mbuga ibyo azajya akenera kuvuga agiye genda bitambutse kuko nuva ngo platform zacu birashoboka birashoboka kuri iki gihe byaroroshye ntazi rwose nkicara imbere y'abantu nkabobwirani rero bantu bumva afitiye iki kintu ama vlog yarabyoroheje ama ibintu biganiro by'ama podcast n'iki ngiki nshobora kuganje kugifata ngagishyira iwanje naho birashoboka cyane ibintu urumva ni ibintu navuga uburyo bwo gutangamo amakuru buroroshye none bano batipe rero ntago bagishaka kudutanga amakuru ntago babishaka ibibazo yakubajije wabonaga ari byari kwibandaho cyane ibyo byo kwibwa ese ubundi byarangiye gute kugira ngo wisange hanze uko wagiye mutwabyumvishe byagenze ute kugira ngo usange hanze iyo icyo kintu cyari kibwe cyarabonetse n'ubundi ni kamera nge navuga ko ari yacu yego urumva niyo yankoreye Google niyo yankoreye Yes Man So Good niyo yakoze indirimbo ya Gama yitwa izina ni kamera kabisa ya family yego ni kamera y'umutipe bita director Jimmy shout out to him urumva ni umuntu udufasha byatari akurumva ikibazo kibayeho inzego ziba zigomba gukora akazi kare cyane None rero irumva ibyo ni ibintu nkungu tuvuzeho birarangira the guy rero yarabifashe bimarisa ngo none se ngo babantu ngo harya wa muntu buri muri gereza ariwe mukuru ngo konse yitwaga nde ngo nese yitwara gate ngo tubwire ngo nk'inkuru ariko ngisekeje ngo wabonye uvuga nese urumva nyine urumva ni ikibazo gikomeye kabisa ikibazo gusa ntago byaguca intege byo gutanga ama interview nyine hari aho uzajya usange abakwakiriye ugaye uko bakwakiriye hari naho uzajya ubishime biba bigiye bitandukanye ntago ahantu hose wa oya media ngiye abanyamakuru ndabakunda they are my faves kuko nk'ubu ngubu muri industry umuntu mfata nk'inshuti yanjye navuga ko arifata ku mavuta fata ku mavuta nyakira ubwa mbere yanyakiriye neza byataye yanyakiriye kuri Flash TV ni wowe muntu wa mbere wa ama interview ni umuntu wa mbere watumye nibona kuri TV nanandika fata series nge nari ndimo guhereza flowers zanjye fata ku mavuta ni ukuvuga n'ubundi muri iriya ndirimbo wari wanatubwiyeho mu gice cya mbere urimo uramushimira nge nayikoze kabisa fata tutaragira ikintu tuvugana na gitoya yego harimo igitero cye Oya harimo ama hype nka kureka kwa DJ Khaled ama backinga yego amvuga izina nibiki urumva nuvuga ngo nje nayikoze ndi kuma flowers nkuko navuga ngo evergreen wagize gutya wa munsi wa mbere bigenda gutya nyine nkavuga ibintu nka kuvugaho tu kandi nabwo nyine atari ugutakageza cyangwa just guheza umuntu flowers ziyo none sinzi ukuntu byagenze kugira ngo ayumve niba ntabwo ndumva ntari kubyibuka okay nuzi numva ufata namushyira indirimbo kuri TV ugira ngo yego njye na barike twe twasohoye indirimbo yitwa ejo ya none umunsi ukurikiyeho fata ku mavuta nyine urumva ngenda njyenyine ku TV barike nyine abwo bari mu bizindi gahunda ni njyewe wari wayijya njyenyine then ansaba ko nazazana barike kuri TV mukajyana avuga ati nkwemere ikiganiro cya kabiri uzazine bari ubwo bwari ubwa gatatu ninjiye muri Flash TV kubera afata ku mavuta is a good guy kabisa urumva noneho arambwiye ngo nzamubarire muzanire barike kuri TV ndabahuza aragenda ajyayo noneho mu kujyayo ufata ku mavuta as abwira a proposal barik aramubwira ati se mwama indirimbo nkayishyira kuri album yanjye yego amwaka indirimbo imwe rutoki ariyo atazi ko iyo mwana yikoze se cyangwa yarayibasabye ngo muyikore niwe yanari kunsaba indirimbo naba ndimo na barik yego muzisanzwe zihari iyo ngiye bita revolve yari yanjye na barik gusa yego Barika aramubwira okay it's fine twebwe turakora cyane niba ushaka indirimbo ijya kuri album yawe ubwo bagira ibyo bumvikana niba ari amafaranga barabisoza nanjye mbona aho party yanjye then fata ku mavuta nyine indirimbo araza nyine nawe ashyiramo vibes ziwe ari byo narimbye nyine ngo fata nsanga sto ashyira verse vibes muri revolve kuko yasizemo ama vibes gusa ntabwo ari verse no urumva ndamubwira mana ko ibintu biboro birahuriranye ndamubwira umva iyi ndirimbo iyo wari wakoze bwa mbere nari nayikoze iyo ngiye yafata series n'ubundi niko ari wayize niko nari nayize wow oya ariko nari nayize
niba nari na oya niko nari nayize mfata series yego ni muri cyaje fata ku mavuta shushye kabisa ameze neza ari muri ku bintu yari gukora ariko za ma vibes nyine ubona kashushye ari muri ari ariwe mu influencer navuga wari uri mu Rwanda umeze neza kuko urumva wenda nubwo wenda abanyamakuru nyine bajye batripinga ariko ni byiza bishije industry urumva rero nawe muri cyo gihe nabonye ari umuntu uri kubikora none mita nibuka na before ibintu yankoreye ibintu yamfashije abantu banje yafashije nibiki nde uburyo yafashe ejo ayishyira muri top 10 yaradufashije pe none mukora nyine ndirimbo rero aje kuririmba muri revolver nibwo yumvishe ngo mari kino muri project arambiye ati zandirimbo wageze ngimwe wageze mu nizibaye byiri icyo nakoze nabwiye barike ngo yingi nta nyine ntagire iki ntagire charges amushyiraho nyine ndamubwira yitware ayimuye none iya mbere arayibasabye murayimuhaye urumva ya mbere aranayishira nibiki yego ariyo revolver revolver rumva ni ndirimbo gutya ya club nibiki none ndashaka kunyinjize mu kuntu iyo ngiyo wamubwiye ko nubundi wari waramuririmbyeho umuhindaboze unatusangiza ukuntu icyo kintu yacyakire kuko ni ikintu cyadanje urumva ni ibintu byahoraga yayumvishe yicaye arahaguruka akuramo ishati akuramo filme arambwiye ati bro what the fuck arambwira man none se indirimbo se ni yaryanye ndamubwira bro it's like nk'iminsi nitambutse nibwo ni nayo ikoze none se byaturutse kuko nta nubwo twe twakana nyine nawe nayo nongiye kumubona nta gutwe duherutse kabisa rero naherukaga mushyira indirimbo mbere nk'ebyiri izo zindi zaje nyuma y'iyo ngiyo nayo namukore none rero mana arayikunda byatari ku rwego yambwiye ati vayi tugende dusohoka hanze arambaza nese urumva twayikora yikira indirimbo none mbona uburyo yakire ngiye biri kuntungura kabisa nyine mbona nta nubwo binabaho ngiye nkoze nka freestyle nyine vuga reka nzamushimire urumva nanavuze n'ibintu na ba Decati nabavuzemo abica industry n'abayizura n'abaza nyine nabo nemera abo na ntemera urumva harimo ibintu byinshi kabisa ngo mu industry ngo ni ya baba nyine kwa kuboro baba lao nyine ngo n'abafana nyine like nibo bayobora nyine nibo iyo bavuze ngo ibintu ni bibi nyine baba yavuze ngo ni bibi abantu bose bahita bumva ko ari bibi wende ubu ngubu ntabwo bikiriho cyane urumva ariko muri kiragiye bwo byari biri too much kiragiye yarashyushye abantu bose bumvaga ko ari bibi urumva avuga nk'ikintu ngo ni kimeze uko abantu bose ngo bukumva kuko bari kuvuga ngo iki kintu kimeze uko urumva industry bari bayigize ya baba lao n'abafana urumva byose nagiye mbivugamo n'ama detail menshi yego ariko noneho nyine fata series nyine bihita biza ari byo biri kuri top nyine birabihuriramo neza cyane bihita bigwamo cyane nyine birangira mbwira ati no ngoma ndashaka kugira intro y'indirimbo yanjye kabisa ubu indirimbo yawe niyo intro ya album ya fata ku mavuta anytime nayisohora I'm gonna be a fucking star Mani cyakoze hari story n'abantu baba bagomba kumvira hano kuri no podcast ya Ego Sound Studio kabisa nk'ibi ngibi biba bigomba gutambuka hano nta handi wabyumva noneho reka hari ikintu nshaka kukubazaho dusa n'ubundi nk'abasoza twaganiriye byinshi kano kari agace ka kabiri k'ikiganiro cya mbere twari twaragiranye indirimbo zakorwaga mu Rwanda twakita nk'amakoraba cyangwa Allstar tuvuge izategurwaga na The Don Captain Paxson ndetse na Zizu wajya guzikurikiranaho cyangwa ujye uzumvaho ziriya zo guhuza abantu za tuvuge wenda indirimbo yitwa Antivirus iyi ni antivirus iriya ndirimbo suyizeho Ego man, nakundaga mo verse ya Fireman. Ka gakoko ni ishyano, dore ko katari muri twese ni mamo. Ubona biriya bihe bizongera kubaho. Njye muri kiragiye ni nabwo njye mbona ko umuziki wo mu Rwanda wari ushyushye kabisa. Yego. Ntago sinzi Captain Paxson urumva. Ni umuntu wa danger bro. Kuko reka nkubwize ukuri abaraperi yajyaga ahuza bibura niyo mpamvu afrobeat nyine muri kiragiye yari igowe cyane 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 cyane
ako ubu ngubu busanga nyine twikozemo ibintu by'amagang by'udukundi urumva ariko we none yaragendaga agahuruza bro urumva akagukubita ikintu bise collab wica rukumva ukavuga ati numvisha indirimbo kabisa kabisa none zirandirimbo najyaga nzifata mu mutwe ubu ngubu nta ndirimbo yo mu Rwanda biruka gufata mu mutwe niba ari uko nari natangiye gukora izanje urumva dekareka ako no muri kirage ndumva narandikaga urumva ariko mani birabihe ntago bishaka kongera kugaruka okay urumva ariko turabikumbuye urumva turabikumbuye umuntu navuga ubu ngubu ushobora kuzabikora numvisha umeze nk'ufite icyo gitekerezo Nganji ya Nganji azabikora ariko bizaba bitandukanye n'ibya The Don Don we nagaba The Don bira bintu bye bifite umwihariko wabyo ko Decate yarabigerageje jo bunda huza babushari nabandi na Bayish Kevin ariko umva ko bira bintu bitandukanye n'ibya kera ni nabye na bimwe urumva The Don afite kira kintu cye yubatse dusa nkaho rwose wenda aramutse tugira ubuntu kongera akakigarura we cyashoboka ariko biragoye ko hari undi muntu waza akagikora una sinzi wenda sinzi nawe wenda niba byashoboka kuko ngo umana amafaranga niyo abantu bashyize imbere urumva kandi kindi buriya industry yacu kuko nta amafaranga arimo iyo harimo abahanzi basaba umuntu nkuri basaba umuntu nkungu w'amafaranga nta kintu bari gukora kuko nuva ngo biriya nibyo biyaza nubundi gukora iki impamvu nari mbivuze ko wenda we byamushobokera bijyanye nuko yabanye na bano bahanzi birashoboka ko no munsi wa none ashobora gutekereza indi ndirimba akaba yatumira Pfra ya mwitaba agatumira Budog ya mwitaba agatumira Fireman ya mwitaba bose yanabibana mwitaba urumva ni ikintu yakongera agakora tukakishimira nimba tukumva kabisa yumve ko abanyarwanda banyotewe ziriya All-Star yajyaga ategura uwitwa The Don Captain Paxson indabo zawe nanye ndazigwaye nk'umunyamakuru uri mu bantu bakoze that guy is the best hano mu gihugu cy'u Rwanda kabisa noneho hariya uri gukora kwa Bariki n'ubundi hafi harimo abahanzi bagiye bari mu bo bibihagaze gute wenda ntiwabyinjiramo cyane ko hari amakuru bafiteho babu bwo duherukana tubwiraga ko hari ibikorwa arimo ategurira hariya baba bamwibuka n'umwana wigeze kuririmba mu ndirimbo yitwa itaguti nayo yari All-Star yari yateguye arambona gaseka n'umwana wagiye aririmbamo neza igitera abantu banakunze cyane ariko yarakuze ubwo duherukana yari arimo asoza amashuri arimo avuga ati noneho ndaje ari mu Bufaransa iya ntagakiri ndi mu Rwanda nawe ari mu Bufaransa kabisa arateganye kugaruka cyangwa nta makuru bifite amakuru make mfite iyo kugaruka kwiwe ntabwo hari urumva ntabwo nyine kuri hafi ariko ino tu aba betray bazakora azakorana nabo iya azakorana nabo iyo bagiye gukorera hariya iraba bagiye gukora hari DMS ari muri Congo DMS ari muri Congo ari muri Congo kabisa burana wabona yaraguze ibitaka birimo birimo na za zabo munsi IPSF wabonye barayakire neza rero na njewe kugeza ubu ngubu nago nigeze nyikurikirana IP cyane urumva yego ni IP na bari kugatigeza hara nanyumvisha sinzi nyine nago tugeze ufata uri amwanya ariko DMS ndabizi neza ko ateganya kugira ikintu ayikorera cyatari naze nagaruka mu Rwanda kuko irandirimbo nakubwiye afite gahunda yo kuyisubiramo ikabiye wirandirimbo turi kumwe n'umunyamuzambike arashaka kuyisubiramo arashaka kushyiramo igitero ikabiyiwe tu tukayikorera video nukuva agasimbura nawe akaba arimo aziyongeramo ubwo tujyemo turi bane batatu na Barike yarimbyemo chorus agace gato njyewe Barike na DMS na Naiji nyine wo muri Mozambique okay harundi mugabo nanone uri nimba ari mu Bwongereza wakoranaga na Barike Benny Black undi waririmbye indirimbo ngo mwana wanjye n'ugi Kigali bizagenda gutegetwa Casanova Casanova we hari projet Barike afiteze cyangwa Casanova ntago dufite ara projet ziyo ntazihari ahubwo urebye umuntu twaba dufite ni ya Code Faisal nawe muri Belgique ya Afrojig reka tugushimire cyane muri kino gice cya kabiri kabisa
Ubwo abanyarwanda ababona ibiganiro bitambuka kuri Ego Sound Studio mukabikunda, ubwo muzandike muri comment na Afrojigi mu mugenere indabo za kiruka bisabye akabaye byiza indabo z'abahanzi dufite hano mu Rwanda mugiye muzibaha bakiriho bitari kuvuga ngo aragiye ngo reka ngo tuvuge ngo yadukoreye ibirenze uwo gushimirwa mu mushimire agihari ya mwakoze cyane kabisa kubana natwe nge wakiri Afrojigi nitwa Evergreen Biz Babylon ikimanuka muri show biz nyarwanda aka the dreamer ciao ciao let's go cool.